yashingira umuntu utaragiye mu murenge ndamubajije iyo umuntu yagiye mu murenge sibyo uzi ijambo rya nyuma gitifu avuga urarize yego umwabaye umugore wundi andabaye umugabo w'umugore muzabane mu bibi ndetse no mu byiza ibyo ntago mbizi ne birenga ubwo nanabyibagiye ibyo ariko nzi ko gitifu atanga uburenganzira bwo kujya kubana uwo munsi bivuga iki wabaye umugore we no comment mu mana impamvu dusezeranye tureza ni ukweza kujya ibintu bibi byejeshwe ariko umuntu imbere y'amategeko ni mu murenge satadere niwe yivuguruje kubyo yavuze ngenda ndaza kumubaza bibiliya yizere yariyo cyangwa amategeko yemera yariyo nakubwiye ngo niganiriraga satade ntabwo byabijyamo mutima muziho agira umutima buriya imbabazi cyane cyane ni umubyeyi ni umushumba ni umugabo w'imana ibyo yiganiriraga yivugiraga ni ukuri yavuze ko umuntu wongera kumuvugira ku mukobwa barashwana wowe ko yamuvuze cyagiye yavugaga iki we yavuze ngo iki imbere birasibwa se no kuri zamuka biriho ko mutese atari umugore wa rusagara umuntu wongera kubivuga nabwo barashwana ariko sinzi numva nta n'icyaha yari yakoze mu kuvuga gutyo madamu ndimbati habijemo ngo batutse umugabo we yaba bishakaho iki se ubwo se wowe kuba umuntu yatinyuka gutuka umupapa ungana kuriya nyine ubwo ngubwo niba uba wabe warabyiteye ndimbati nawe niyihangane ndamukomeje buriya nawe yarize ntabwo ashobora ariko ndebye ndimbati mbona ari umugabo wagira imico myiza sinzi impamvu Ferida wose bagongana kuko abantu barambwira mwese mbasenga mfite aho dusengera mu matorero kandi bijyanye n'amadini ariko musenga imana kandi imana musenga ndabizi ko iyo musenze irabumva ndagira ngo rusange ijambo ry'imana ni ijambo pawulo yandikiye abatesalonike itorero ry'i tesalonike mu rwandiko rwa mbere igice cya mirongo ine umurongo wa cumi na kane kugera ku murongo wa cumi n'umunani ni amagambo ngira ngo mbaganirize hanyuma abansengeye murangiza umwanya muto ntabwo turi butinde hanyuma tuyaganire nitumara kuyaganiraho ntidusenge imana yaranditse ngo reka nongere mbasuze mbere ikaze mbifurize amahoro y'imana aho muherereye hose ku isi n'imbere mu gitondo nkwifurize igitondo cyiza n'imbere nimugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza iyi ngiyi ni zamuka tivi uyu munsi twongeye kugira umugisha wo kubana na mama Bishop Brigitte muraho neza banyakubahwa muraho neza kutababwiye ngo bakande hose kuri subscribe like share na comment tubivuga dusoje ikiganiro oya jya ubivuga bitangira kuko hari abantu batasoza ikiganiro babwire bakandeho bakore comment bakore share ahubwo baze kwibuka bakore comment nyinshi cyane icy'ingenzi ni ugukanda ku nzogera hari umuntu uza akandika comment ngo ndagututse ntamenye ko twinjirijemo ntago babizi ariko ntacyo reka tumubwire aze kongera abikore neza yandika ikindi gikomenti akosora akantu ko gutukana hashaka atukane mbese ni umuntu wese ukagira umuhamagaro reka ntabwo abantu bose bahamagariwe kuvuga byiza n'abahamagariwe mu muhamagaro wabo bo gutukana nyine nk'icyo bita karande jya waravutse mu muryango utukana cyane abantu bose babaziho kuvuga nabi mu muryango n'umuturanyi akabaza ati hariya muri uriya rugo bavuga nabi n'abana babo ntibagire ikinyabupfura bazabamenyera urumva akavuga ati aha muri uriya rugo abana babo ntibagire ikinyabupfura noneho ugasanga bakuze barinda bashaka barinda babyara ikinyabupfura ari ntacyo nyine niho hantu usanga nyine umuntu atukana agatukana ariko burya utanze igitekerezo cyawe neza bacyumva udatukanye si ngombwa hari umuntu utukana bigatera isoni abandi muri sosiyete nyarwanda pe eee ibyo bita
azi icyo bita kwandagazanya ariko naje no gusanga comment nyinshi ubusanga aribo ariwe ugasanga umuntu yatukanye nk'inshuro 20 wajya kubona ukubona ariko email ye ni ya indi nyine irimo gutukana reka ariko reka dushimire n'abantu bankunda barahari bandika Bishop Pacu turagukunda cyane ngahuvugishije ukuri ndagira mbabwire ngo nange ndabakunda cyane ariko suko nabandi nabakunda bose ndabakunda ijambo ry'Imana ngo mukundane ndetse ko nge nta nabitegekwa n'ijambo ry'Imana ni numuco wiwacu dukunda abantu mukunda abantu mbese biri mu maraso y'umuryango ni ibintu birimo iwanyu byo gukunda abantu kuko nge niyo wambabaza niyo wandakaza habwo nabihera mu gitongo mbijyane nimugoroba mba namaze kubyibagirwa biba byarangiye pe kandi numva nyine nanakubabari utasabye imbabazi buriya komeze uko bantu bakuzi bandike muri comment batubwire cyane sha bandike nukuri aromushakavuga ati nge tumaranya amasimbi y'imyaka 5 nta shaba ni bandike bahere no mu bakristo banje bose bandike rwose baraza kukubwira ngo Bishop Brigitte ntabwo agira umujinya 30 na ugize waba umujinya ukomeye ariko udashaka kumara 30 uvugiro bikata birangira ngewe birarangirira mvugiro bikarangira kandi byo kubika umuntu ahangaha najya muhura nkare wa mureho kamurana ego umwamiso ubwo ni ubupagani bukaze cyane kuri akuntu umuntu ahora ashinyiriza bidashira bituma umuntu asaza vuba aho ndi ko bavanga abantu n'abakozi b'Imana abandi ngo nabarokore ubundi mishiha n'imijinyi ivaye fa kwa shetani no muri karande z'imiryango satani waranga ako nge naje gusanga hano henshi bakoreshwa n'amakarande y'imiryango yabo ibyo bita mu gifaransa hereditaire mu gifaransa ku kantu karancitse se ntabwo ari ubizi buriya ni ukuvuga ni mu maraso kuko ni umuryango usanga muri iyo miryango reka dusenga Imana yego Imana data wa twese nyir'ibihe Imana yatubambiye amahema Imana yaturengeye bugacya bukira turagushimye uyu mwanya tugwaye karibu n'ikaze uduhe kumva ibyubaka uduhe guhindura imitima izina ry'Uwiteka rishyirwe hejuru tanga umugisha mu mpande zose z'isi mu baryamye no mu babyutse abarwayi bibuke indushyu batabare mu izina rya Yesu amen amen Bishop ejo mundi niwe rogarutse ku nkuru ya Firdaus na Ndimbati byaho uyu mwana ari yatuse Ndimbati aramwandagaza kuri social media impamvu ndi kumwita umwana ni uko yavuze ko nawe ari mu rugero rw'abana ba Ndimbati oya ni umwana mama ni umwana uko avuga ngo uyu muntu yabyaye yego ngo ubwana burashira aba yakuze ariko bariya abana bagiye bazi Kigali baza batahasanze ababyeyi baza batahasanze ababarira ngo babakuze yego nk'abantu umwe w'umucurigwa nago umucu utora hano mu muhanda umuco ntutora muri kaburimbo kandi umuco nababwiye kuhabwa n'ababyeyi mu ishuri dukura y'ubumenyi ako umuco tukura mu babyeyi no mu muryango bariya abana baje Kigali ari bato barirera ubu nawe urirera njyewe cyatakoze nangana nk'abarapeti se niba udafite imyaka 20 ni wowe urumva utirera noneho kwa kwirera rero hari ibyo bagenda basitaramo batigeze babona abantu bababwira ngo icyo ni kibi barubize buriya reka mbwire n'abana nende utaragera kure umubyeyi baragutanze kureba aho utarareba niyo mpamvu umunyarwanda yavuze ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi wagombye kumenya neza ko rero byanze bikunze hari icyo wari ukeneye ku mubyeyi wamuvuyeho kare urumva utabonye aha yenda niho twakwihanganisha abatarabashe kubagira ngo babarere sibyo
ngo agire icyamukura ariko hanigi atakuba yarakureze ukarerwa nabandi ariko ari ababyeyi nabo ukabumvira ukumva icyo akubwira umuntu mukuru ku buzima bwa bafite umumaro kujunguje umutwe kujunguje umutwe nuko mbizi nyine aho narerewe ndahaza ntibararewe se kwishyari cyangwa ukarererwa ahagoye nyine abantu bose ntabwo barerewe heza nanjye narerewe muri Orferina ariko kamemo uwakureze ni ukuraho uburere ariko nshatse kuvuga abana nk'aba bana ba Fredaus baje mu gikare baje kare ne baje kare aka twihanganisha abana bose b'impfubyi babuze ababyeyi ba barezwe n'imiryango ntibafata uko bikwiye bore ka tubihanganishe akureka mere hano reka mere kuri iki kiganiro wa mungane Bishop kuki nk'iyo umuntu abuze reka wenda ntanga urugero kuri njyewe simvuga ndi umuntu ataza kugira umuntu nkomeretsa baraje gato arimo ndakubwira ngo reka byibuza nitange urugero hari abana twagiye dukurira mu miryango itari yacu ariko tuyifata nk'aho ari yacu ndetse baturira nabi utariwe ukareba arimo kukumva nge nta kibazo nta kibazo ariko rero umunyarwanda sumva bwa bwana bwawe sumva ya myaka ugiye kuvuga umuryango wakureze ntabwo ngiye kurera nabi ntabwo wandeze nabi nuko nitanzeho urugero gusa ngo turera nabi baturira nabi batwikoreza amabuni tukifite imyaka itandatu yakwigisha gukora nase unureba aho ugeze ntiwitunze ubu nk'imba umuntu afashe umwana w'imfubyi Bishop ku bwawe wenda ari abana b'imfubyi bari hano hanze bari buze kureba iki kiganiro bemerewe gupfukamirwa n'imiryango bagiyemo ngo ibakoreshe imirimo batagakoresheje n'aba bana babo ubwabo bo ntabwo nzi yenda abo bana uko baba bangana ubundi gukoresha umwana ntago ari bibi gukoresha umwana ni byiza kuko umwana umutoza ejo hazaza ahubwo kumukoresha ibijyanye n'ikigero cye iyo agukoresha ibitajyanye n'ikigero cyawe harimo kuba byitwa sinakubyashya ariko ubundi kigero cyose waba urimo kijyana n'ibyo ushoboye gukora umwana ntago ari ivaze uramutegura ku meza umwana ugomba kumureresha kumenya gukora mu myaka ye uretse ko abana b'impfubyi nabo hari igihe ushaka kumukoresha kumva ko ari utamubyaye ashaka ko wenda ari muri iyo kadiri uvuga ntitwirengagije ko hari ababakoresheje nda mu buryo budakwiye ibyo nabyo bibaho ariko kandi rero umwana kuba bamukoresha mu kigero cye ntabwo ari bibi mu kigero cye ntacyo bitwaye mbese umuntu w'imyaka irindwi yemerewe kwikorera ibuni y'amazi oya kubera ibiro byonyine afite n'imbaraga afite ntabwo bimwemerera kuyikorera abajemo sinakubyashye kubwiza ukuri reka tunenge abo babyeyi fata umwana nk'uwawe fata umwana nk'uwawe hari ababyeyi bafata abana uko biboneye pe kandi bahanze biraneze oya ntibafata abana nk'abe kuko umuryango umwana wese akwiye kumera nk'uwawe wabyaye mbuga niba buriyane ntihajya hagira umuntu ucana hari imfubyi nyaboneka byibuka uzigurira amandazi abahagije y'100 genda nazikunda imfubyi ko nawe nabaye imfubyi nk'abantu mu bupfubyi buraryana uzi ko umuntu aba imfubyi sinjye ashaka kubivuga iyo mbivuze ndarira uba imfubyi kabura n'uwakugurira kenda uba imfubyi ukaryama ahadakwiye uba imfubyi ukagira ngo ejo ntuzabaho nkubwire ko imfubyi akenshi ishaka itanateguye aho ishaka umuruhura wiyirukansa igashaka uko itashakaga kwa kundi ashatse uko atashakaga abisanga nanone muri rwa rugo ashatse kubera iki
yagiye kubera umuruho w'ubupfubyi afata icyabonye cyo bita gufata icyubonye wagerayo nanone ugasanga si ikibazo wakemuye ahubwo wiyiteje ikibazo abo ndabakomeje mwihangane mpfubye ingenzi zanjye mwihangane muzabaho ufata icyubonye ufata icyubonye nyine siko kugira ngo na ure ko ajya mu rugo rwawe wagiye no kayigisanza ari mikasira ariko namenye ijambo rivuga ngo Yesu ni umugabo w'abapfakazi akaba se w'impfubye ajya agera akabihindura ajya agera akabihindura akamenya kuri impfubye abana benshi bakunda kwicara ko hano hanze hari ubuzima bugiye babaje bakumva nk'izi nkuru bakumva nkaho nk'umuntu yaturutse imbaraga amaje kugeraho nyine akumva ubuhamya bw'umuntu byibuza nawe bukamukomeza akumva ko naho igiti cyatemwe cyakunya kigashibuka kankubwire iyo uri impfubyi ntubureba inzira y'ejo ntabwo ubureba ngo ejo uzabaho ute ntubureba ngo ejo uzerekera hehe ubuzi ko abona umuntu ugukunda ngewe nabayeyo ndabizisha kanishyiramo turi neto nibwo ndeba ntabwo buriya narebaga neza ngewe nabayeyo ndabizi uzi ko uba impfubyi ugakora ubukwe utatumiye utatumiye ese uri impfubyi ugashaka uri mutoya yenda nko ku kigero cyacu twe twashatse turi batoya Jenoside ikirangira guse twaratumiye gusa uwa hari inshuti wakagize ntazi wakagize uri umwana uturutse mu bupfubyi kwe butaha nyine abagomba ko ababuzi ntabirenze ni ukwidaburiya ntabirenze shaje ibyihorera Yesu arabizi gusa idaburiyaje twivugira ibindi byo byihorera bakubyimpfubyi impfubyi Yesu arazizi Yesu azi impfubyi nta n'undi uzizi uretse Yesu wo mu ijuru mpfubyi ibura na kotegisi se karere ikihanagura ntiwere mpfubyi ntigira uwo itera imbabazi uretse Yesu wenyine mpfubyi ntigira uwo itera imbabazi ntigira uwo itera imbabazi uretse Yesu wenyine cyokora reka nshime Imana kwebwe leta yaratwigishije yatubereye umubyeyi leta yacu ni nziza yatubereye umubyeyi iratwigisha iratwambika mu bupfubyi bwacu tubabo turi bukunguku tubasha kuvuga ngo twarize buriya rero iyo ubonye ishuri ukiga ukabona aho uba ubundi buzima buraza burya ubuzima bw'ibanze uba wabubonye rero leta yacu Imana igiha umugisha kuko iyo yamenye impfubyi ni ukuvuga impfubyi zimenywa na Yesu na leta aho ibindi by'imiryango jya urekera jya ushyira hakurya aho ese umwanya wajya kumbwire leta yanguriye ikayi leta inyishyura minerivare mayiniforume ubwo zumva atari bo papa na mama ni umubyeyi umubyeyi nyine ni umubyeyi ese arumarira gupfusha ngo arangize burundu none se kabo ntabo twabonye urajya nkubwire ngo iki ngewe leta niyo papa na mama none buri mu mashimwe nyarimo ariko fondasiyo urumva ni iki ni leta si byo se ama emenerivare wana bampa na kayi bampa na iniforume ikintu cyose ishuri ryantumaga ni leta yakinguriraga wagira ku kurya cyose nese si batugaburiraga ku ishuri abagari leta leta se si yatwishyuraga amafaranga y'ibiryo ku ishuri twajya kurya ntacyo twabajijwe leta yaratugaburiraga dushimire leta y'ubumwe cyane rwose n'abagabo
Shawe ntago ubizi bashimwe nyine bashimwe bamaye kutabinjije bangira injijuke uburi kunywa gafanda ngo ndanayivuze ndarira ko bangiriye neza ubusemba ubuse uko mba ndiho ndi ubwenge erega buriya reka nkubwire buriya nubona umuntu abuze ubwenge kavukire akabura ubwishuri akabura ubw'imana ujya ukura bombi babyanze babyanze nyine buriya muri iyi sinzunguzwa ubw'ishuri n'ubw'imana n'ubw'ababyeyi uko ari wowe butatu urumva iyo ubw'ishuri bujemo itashima leta ako kanya niyo yabumpaye Bishop reka ngaruke inyuma nze mu kiganiro ubwo karagaciyemo ubwo abantu babayeho muri ubwo buzima bihangane imbaro dukomerekeje yihangane n'imbaro n'uwo twomoye gikomere nawe dukomerekeje uko twumvisha agaciro k'impfuri ibyo bivuga umuntu akavanga bari abari kudukiniraho ubwo ninde wabivuga abantu kuri social media baratandukanye zakomeze ndi kukubwira none se mfubye ko twavuze yuko zihari ko tutazi tutse twamenye umuruho wazo akaba ariyo point twariho mu babaduhoye iki hari umuntu bivuga mukabipfa ariko aravuga ati ati mfubye nimbi ati narayireze ingirira gutya ingira ntabwo yari we burya buri rinyigira kote negative na kote positive ntabwo yari yo ayibabarire ubundi kuba wamaze kwitwa impfubyi wamaze kumva uri nk'ikihebe ukurera nawe akomeza umutsi akihangana kuze wowe uzi kuba utabona nyine urera impfubyi wagombye kumenya ko ibyo ubona ikora bitari byiza suko akwanga kuko ntiyikunze yikunda se gute aba yifite twavuga ko aba afite iki nihahamuka ni depression biri kumwe n'ibintu byose bimeze bityo handi ugaburira umwana umuceri akavuga ati wapi impamvu amaye umuceri nuko atambyaye yari kumpa ibirayi kumpa agafiriti ariko si we burya uwamuha n'ababyeyi be ntabwo uko abivuga ariko yabibona ariko ikibazo kirimo ni uko ntabafite ntabwo nawe ari we ni cya kindi yabuze gikomeye ku buzima bwe yumva cyari igisubizo abarera impfubyi bihangane bajya bafata nk'abana bakomeretse kandi bakomeretswa n'ikintu gikomeye cyo kuvuga ngo nabuze papa na mama bivuga ngo icyo gikomere abagihorana buri gihe cyose ntacyo wamuha ngo agikire ahubwo umutwara mu bikomere bye icyo akoze cyose ujye uhita wumva ko ni igikomere akirimo n'uwabyaye agashaka kubaka iyo abyaye agakikira akibuka ko papa na mama atari buze kumuhemba arira ari kukirire arubize iyo umwana arwaye akibuka ko atari bubaze mama ngo umwana arwaye iki byamuyobeye cya muganga bya yagiye kwa muganga abona byanze ararira aravuga ati iyo ngira mama iyo ngira data niyo umugabo avuze ngo asiki uhita uvuga ngo iyo ngira iwacu uyu mugabo abanyubashye n'abagabo bafite abagore b'impfubyi mujye mutwihanganira turi abanyabikomere kandi ikindi mujye mutubwira neza menye ko nyine umuntu yiburiye iki ababyeyi hari n'ubwo wawe wamushatse ntabwo wamubera papa na mama ngo uzahuzuze hose yagerageza ariko ntiyahageza ku buryo wa muntu igikomere cye gikira burundu ntabwo bishoboka Bishop urebye mu gihe tumaje kugeramo cya viziyo ukareba uburyo kera abana b'impfubyi bafatwaga n'uburyo bari babayeho wareba n'ubu ngubu aho iterambere rimaje kugera ku bwawe ubona bitandukaniye ubona ari iki kiza kibishobora kuba cyariyongereyemo cyangwa ari iki kibi cyajemo reka icyo tukitambuke ntaza kugira uwo nkomeretse
Nihe nama wagira abana bi. Mfubye ntago yivugaho cyane ra ikune zikunda gukomereka. Zirakomereka. Zikunda gukomereka. Nihe nama mva kuri ino sije wabwira abana b'impfubyi. Niba bari hanze muri iki gihe. Nibakunde kwiga bubahe ababarera. Bakunde gusenga. Bubahe ababarera muri situation yari yo yose. Bakunde gusenga kandi bige. Kandi bige. Kugira ngo ejo bazigire. Warangije kwiga. Urumva ashobora no gukora. Nakunda umurimo. Yirinde gaspillage. Gaspillage. Ahubwo arushaho gusaving. Gaspillage. Expense. Nukwangiza. Kwangiza. Ahubwo yige gusavinga. Kuko ejo he ni wewe nta yindi support afite ni wewe hari mu biganza bye iyi mbese aharanire kwigira reka mvaho ngaho nigarukire mu kiganiro hagati abantu benshi ndabizana abantu ari buze ku kiganiro hari abakireba barira ubuzima bw'ubupfubyi abenshi wajya bavuga ngo buraryana muri ya rero sinzi impamvu turimo kugumya kuvuga ku mpfubyi kandi nta ndumva bitari ngombwa sino akaba kajemo mpfubyi buryana cyane nuko wari wizeye ko ugiye gushaka neza wagera bigaferinga uri mpfubyi uba wumva nyine ubuzima bwose bupfuye ferenze reka mve kuri sije ngaruke kuri sije ya Ndimbati n'umugore we Mutonya sinzi nimba wababonye inkuru yuko Frida Wose yahamagajwe ndetse akagirwa inama akasaba n'imbabazi umugabo we papa w'abana be mbere na mbere yarazimuhaye ikintu cya mbere ni uko iyi nama yari wagomba gutera ya mbere agasaba imbabazi nabimubwiye ariko kankubwire aba bana nibareke tujye tubagira inama cya mbere cyo tubarusha imyaka yego cya kabiri turababyaye turabaruta cya gatatu twabatanze kuri izi kamera kandi tuzimazeho igihe nta kibazo turazigiriraho yego ababwiye bajye bakaragura ururimi karindwi nta nubwo ari kabiri si gatatu si kane bajye bakaragura ururimi karindwi yego ibi ngibi ureba byakwica bikanagukiza urabizi ko byakwica bikanagukiza ushobora guhagarara ngaha ukakoronga umuntu ukamuvuga ukava ku mutwe ukagera ku kirenge nta muntu wishimira guseba ukagira ngo byarangiye ariko nabwiye ngo umuntu ni mugari ikindi cya kabiri umuntu ni mubi nababwiye inyamaswa niyo nziza pa raporo y'umuntu umuntu ni inyamaswa mbi urumva abwira rero ndonya ndabwira ngo isi ni umubumbe wikaraga arabivuze ubivuga gutyo akakubika ahantu urumva umubumbe ejo ukakwikaragiraho wamenya arinde uwukaraze birizana ugwije abanzi byo rero mujye mujyana iyo myaka yanyu kuri izi kamera muvuge nk'abantu mutaramenya isi mwicayemo aho muri muherereye gusebya umuntu ntago ari ikintu cyoroshye mbanze mbikubwire gusebya umuntu ya muntu yanaguhemukira wo gukumirwa burya ntiyaguhemukira uvuga ngo ngenda bivuga nishake mbizire wabizira yenda iyo ni koti imwe koti ya kabiri yakugeza no mu mategeko sibyo buriya niwe Ndimbati yaramubabariye yatekereje ko amuhekeye impanga aba ati reka mubabarire
aza kumyarira abana ko n'ubundi abana ni mubarera ako nene namugira inama kandi nabonye yavuyeyo kuri discipline abyita kwikubita agashya abana mwe mba nabagira inama n'uwakangaye mbwiye sawa sigaye umuntu umwe bose bajya bajyayo nabanje kubivugira hangana nyamara itegeko riri bubagonge buriya kuba umuntu mukuru ntibisaba kumenya amategeko bisaba kugira mind ireba kure kandi noneho bikagusaba no gukurikirana ukumva uko ntagiye murangira tababwiye umuyobozi wa RIB ibi nibi bihanwa n'itegeko ibi nibi bihanwa n'itegeko none se ntago yavuga bababumva yafashe umwanya agakora ikiganiro akabisobanura ese abazi ko mwamuzi ko atarimo kubabwira ngo nimurebe hakiri kare mutagwa mwikosa mu cyaha wowe rero ukabyuka mu gitondo ahaza ibirayi cyangwa ufite za stress wahaza ibirayi cyafite za stress ibirayi 1700 wababihaze buriya sibyo ukaza ukivugira ibyo wishakiye aha kuri kamera erega bakaba bya prodingo kabone ikiganiro kirasohotse hanze hariye none se ubwo unyiracyo ibaza ko atari bukugezeyo data fredao ne bakugira inama wumvishe kandi nange urabisukore nabanje kuyikugira ntuzongere ahubwo reka mubwire uyu mugabo wamaze kwita kuriya akutakariza n'icyizere cyane sinzi ukuntu uzongera kubona y'indezo ariko amusaba imbabazi ariko basi yajya muhani na make yo guhahira abantu cyane kwishyura inzu dore ko Kigali tuba dukora kwishyura inzega n'abana bagomba kwiga nace bugufi amubwira ati amusore byarabaye ari kuri papa w'abana banjye natanamubabarira n'abana bazabona ko yigeze gusaba imbabazi bavuga ati ariko kuki mama yasabye imbabazi papa ntazimuhe no kubera iki rega abana sibuye abana barakura bakiga bakaturusha n'ubwenge bagakora narize z'ibintu byose umwana ukabona yarakurenza ari wamwishyuriye menerivare nakore icyo kintu asabe papa w'abana imbabazi narangiza niba ibyo biganiro arabikoreye iwe abikureho niba ari we yabikoreye gusa yabikoreye guca zitandukanye niba ari zitandukanye rero ubwo ntabwo byavaho icyo yakora nasubire kuri izo cana asaba imbabazi papa w'abana noneho rero nandimba ati nawe ni ukuri nafasha abana ni amaraso ye nafasha abana ejo bazakura babona ari papa kuko umwana ni nkundi uriya wa Fredausi n'uwo yabyaye nawe bose nabi ni amaraso amwe nafasha abana bo kugira icyo bamuburana bo kugira icyo bamukenana icyo atazabaha azaba ari icyo adafite hakuzi kwibyarira abanzi nduma nta kindi narenzaho cyetse ntacyo wumva kirenze madamu Ndimbati we aze kubyitwaramo ate madamu Ndimbati se kaba yabihoreye nawe ubwira uriya mudamu ni umwana mwiza cyane ntabwo muzi ariko ni umwana mwiza cyane ni ukuri ni umwana mwiza aba yabihoreye hariho mujya mubona se si unuguma mujya ngo aze muri iyi gemu kumaramo iki si ubwo murajya ngo abyitwaremo gute nakorera abana be yubakira urugo rwe yagumye arebe gemu hariya yitegereza arebe iri kuba yari ibyareye ifitiye abana njye nigiye kugira ngo aranacuruza icya kabiri Ndimbati nakubwiye ko abana n'umugore we arara mu rugo rwe Ndimbati umugabo arari iwawe niyo yakwinjira na bitanu yasohoka n'igihumbi binabisize mu nzu ubwo mwagira ngo umugore wa Ndimbati avuga iki ko ibintu byose arabifite mu rugo
afite abana afite umugabo ibintu byose bikorerwa aho ngaho ni iby'umugore wa Ndimbate muragira ngo avuge iki icecekere rata byose ni ibyawe abenshi si kuri social media bari bavuze ngo bitege intambara hagati y'umugore wa Ndimbate mukuru na Firdaus wese umugabo wa Wandirira zina nge ntari busubiremo yabampemukiye abijemo madamu Ndimbate abijemo ngo batutse umugabo we yababishakaho iki se ubwo se wowe kuba umuntu yatinyuka gutuka umupapa ungana kuriya nyine ubwo nk'ubwo niba wabe warabyiteye Ndimbate nawe niyihangane ndamukomeje buriya nawe yarize ntabwo ashobora ariko ndebye Ndimbate mbona ari umugabo wagira imico myiza sinzi impamvu Firdaus bagongana kwaba yisekera se nyuma buriya nyuma y'ibibazo nyuma y'umwungani wanyu y'amakuba n'ibigeragezo n'ibibazo umuntu arenzaho nyine Firdaus gutinyuka nyine akamutuka nyine nawe urabyumva ntabwo biri feya ntabwo rwose ntabwo biri sawa ntabwo biba biri sawa ntabwo biba biri sawa ahubwo reka umuntu ajya ajya nyine hariya Ndimbate yarafeyirinze kubera yagiye ku mwana w'imyaka mike mbese itamacingana nawe ari undi muntu mukuru arisimama nyine agaceceka sibyo bikaba mu ibanga agaceceka akihangana nyine ahubwo reka nkubwire bibera urugero abandi bagabo bose bajya kubana nka bariya amenye ngo umwana iyo bimurenze umwana nyine arakwandarika kuri akagutuka araturika nk'igisasu yabuze nk'amata y'abana yabuze nk'ikintu aho abana hatekereje umugabo w'umusitari wamuteye inda ahita aturika avuga kuriya akari murori ubundi wabyanye n'umwana nk'uriya wagize ibyago ifoko mushyira ahantu nko mu kwawe ukuntu yajya kuvuga utakira wakira mbese akira ikamucecekesha kazarinda agera wagera bakita ceceka bakamuha ceceka agahora ceceka buri gihe araceceka buriya yamushingira nka bizinesi ifatika akurya njya mbona bunze ubumwe bari kuri cana bari kumwe bari gukorana n'ibiganiro mbere ariko bari babangira ngo bari basabanye imbabazi kuri cana barazisabanye barazisabanye mbere naho Ndimbate yari yahamagara asabe mu kiganiro yamuhamagaye yaramuhamagaye ntago mbizi amuhamagaye aramubwira ngo ndakubabariye njye cyo nakubwira cyo azashake nk'inuza nk'amafaranga he umugore umuhekeye agiye gukora bizinesi atunga abana cyangwa se cyane yazagutabara kwa kangaye zirabatunze ariko se ngo urugero rwabo mu bagiye batunzwe na cano ese ubuzi aho ziba zigeze koko aho ziba zigeze kure yanyaruka agakora nk'uko umuvuga agakora acyafite ibihumbi bibiri ariko ejo bundi yazazamuka yesi igira n'ibihumbi bibiri ndahamya ko ku kwezi biguhemba yenda si menshi ariko abaza sibyo ariko ashobora kubona ikimwunganira umuntu ariko kugira abana babiri kandi bangana turi ababyeyi turabizi ntabwo biba byoroshye inshuti y'umusaraba ufite abana babiri urakodesha abana bakeneye kwiga bakeneye kurya bakeneye indi sapoti barayikeneye rero najya gukuraho kariya kajambo yamwise amusaba imbabazi agakiriyaringe nyine narangiza na Ndimbate nawe agira umutima wibuka abana Firdaus nta kindi abavuga bavuga ko amutukira ko atabatunze si cyo kintu abavuga ubundi neje ubundi niko Fanny yagarutse aravuga ngo abana mu nzu n'abana bangana muri bose habura uwahoze undi amarira ni ukuvuga buriya abana iyo bashonje bareze na Firdaus ararira buriya ararira niko biba byubatse Ndimbate namenye ngo afite abana ni ukuri afashe uriya mwana urera abandi bana ni umwana urera abandi bana n'ubwo afite imyaka y'ubukure sibyo
akose Fredo se bwajya 25 20 se yarayifite ukubizi none se bwurajya ngo mvuga iki n'umwana urera abandi bana ibyo avuga ari ku karubanda bijyanye n'imyaka ye nejo uretse ko yenda ribu yamubwiye ngo sinari mara ko Fredo usiko yaje avuga ko nyine yasabye imbabazi sibyo nuko ari bwambaye nyine yitware neza ariko yitaza kubwira ngo yitware neza ejo ari kumva kubise n'ibindi bintu hanze ari uko numwana numwana ari kufita imyaka y'ubukuru imbere y'amategeko akuzemo ariko ni muto isi yari taramukaranga imukarangira nabi anafite abana sibyo ndimbati niyumvure ya mwana Oni mugoroba yari mu kiganiro yakoze kiza gusaba imbabazi. Yavuze ati ari giye nicara mu rugo ati natekereza uko nyine bari kurira pe. Kiganiro mba ndi kukira bari kurira. Mama ati natekereza ukuntu nonse umwana nani igikoma nabonye. Ariko koko mama ati nkabura namata yo kubaha ati bikanira kuza kuvuga nabi bitari ngombwa. Ariko rero kamemo niba ni nuko bimeze. Nuko ntago ndimbati yaba ari umugabo mwiza. Koko akabura igikoma kandi ndimbata ahengehe nanyuze n'ahantu akorera nabonye akomeye hano haruguru iyo bafite inzu nyinshi cyane ndahazi nanjye hari haruguru iwanjye se nuguru gutyo ukomeje ka ruganda kugera ahantu gutya mu gasantire kana abantu banywera gacupa atari Norvège reka reka Norvège sezo ngizo zo ni za Norvège afite izinda hafa akose yamuhaye mo kamwe se Basi kakajya gatunga abana gashabara n'amaraso ye n'ukuri n'amaraso ye n'amaraso ye ariko sibyo bintu azabihingutsa mu rugo yicara biganire ahingutsa mu rugo se itegeko ntirimwemereza akorera abo yabyaye none se umwana uwo yabyaye we si umwana umugore we sezerana byanze byanga se abyanga gute kurufata umwana nk'uwawe fata umwana nk'uwawe umwana wese umufata nk'uwawe gahunda ziba zimeze jundi fanini wari muravuga ngo ntaramenye impamvu ituma amwerekanye kubazi kuki abagabo benshi bubatse bandagavurira mu rubyiruko ngo nanjye mbese agombise turacyakora ubushakashatsi nuko se basi barashatse umugore we bakiri mu minsi ya kera akabona yabaye mubi ibibazo mbaze uyu munsi byananiye kubisubiza ariko niyi miryango ndiho ndabizi uri mu miryango kandi aho hantu ugomba kuhasubiza byanga bikunde hano hari abamama benshi bategereje igisubizo uri buze gutanga anase ariko none se uzajya ubona ibintu byo mu isi imeruka abana ambaza ngo mpamvu ngo abagabo bajya mu rubyiruko none se ja urubyiruko ubundi wabona rucyumva ubona ari umuntu ukivuga urubyiruko ngo rumwumve none se ubu ngubu urubyiruko rutaha mu rugo mbere nyabo ya saa mbiri ni bangahe wabakura he oya tubwizanye ukuri ni bangahe umwana w'umukobwa ukera ku gihe cyacu yabyukanaga umwe yagakubura sibyo yakoropaga inzu y'iwabo yewe yameseraga n'ababyeyi yewe yakoraga viseri mu nzu yari umukobwa ukora imirimo mu rugo uyu munsi umwana w'umukobwa niyo umukozi atari mu rugo ntabyo akora n'inyina ubikora sibyo cyangwa se bakazana abakozi bikiraka baza gukora cyangwa se nyina akabyikurungamo wenyine nyina atabikora bagatumiza tekawe abo bakobwa gatana n'amatekawe bakagira bate abo bana b'urubyiruko bindakoreka abo bana uvuga i bakavuga o abo bana b'uru rubyiruko rw'uyu munsi bari muri telefoni za harya bazita muke iPhone za iPhone kandi nazo batunze twe ngo turi ba Mary wo kabyara we abo bana b'abakobwa bari mu ma laptop kuva 24 hours ubundi bari mu tubyiniro ubundi basohotse ubundi nyine kuko waho uwo mwana urwo rubyiruko rutazakora ibyo rushaka ni ryari
buhura rero nabo barari yo ngiyo bacitse imvange zo mu rugo ntago ari mfa mico mibi se wamenye mico mibi byangwa nimba nyine n'urubyiruko rwacu ntago rworoshye ntago rworoshye n'urubyiruko rwacu n'ingo z'ikigiye nazo ntizoroshye byose bigahurira hagataho ngaho nyine bikaba katogo ni Yesu wabivangura nta wundi muntu wabishobora ariko tugomba kubona umwanzuro kuri iki kibazo umwanzuro umwanzuro umva nkubwire uko gahunda imeze umwanzuro ntago uzapfa kuboneka cyambere cyo nkubwire abana n'aba.com sibyo cya kabiri isira dukaranga n'ababyeyi tukirirwa mu miruho n'imihate twirwa dushaka uko rwa rubyiruko rubaho dutunze urumva ni ukuvuga ba babyeyi nabo nta mwanya bafite wo kurera abana yabyutse yagiye ku kazi yagiye ku ishuri yatashye icyumweru kirashize cyayakoze akazi kamwe avajya gukora kandi urumva afite nawe ibimwirukansa noneho ugasanga nawe umwanya we ni muke ahubwo reka dukangurira ababyeyi kugira igice cyo kwita ku bana abakiri bafite ari batoya kuko abakuru bo igiti nabwe ko kigororwa kikiri gito iyo cyamaze gukura kujya ku kigonda kiravuga reka abakiri bafite ari batoya babahe umwanya tanga mu muryango umubyeyi nahera hasi umwana akiri muto akamuganiriza buri kiciro agezemo umwana akabwira umubyeyi ndaha kuko yabimutoje ababana nabo mu rugero rwe mu ngano rwe yenda aho bizageraho bikageraho bigera n'ababyeyi nitumanuke duha abana umwanya n'abapapa ariko yibaze yari muri rwa rubyiruko harya ubwuwe sibyo niba ari mu rubyiruko rw'imyaka 20 ari umupapa uwe w'imyaka 20 uwe asanze nawe harundi ku ruhande yakumva bimeze bite ako ukora ibyo n'ubundi abacyahira be kure ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo ubiba nicyo uzasarura ni ku ijambo ry'Imana rivuga abandi hirya hariye bizaba kimwe yego aba bagabo urabona umwanzuro uzabuhe cyangwa nuwe mwanzuro uzafatwa muri urubyiruko rw'u Rwanda by'umwihariko abakiri abangavu nabivuze bishora mu biyobyabwenge reka tugira abana inama bajya mu biyobyabwenge niyo nshaka kuza kugana gutya barice ejo habo hazaza urajya mu biyobyabwenge ababyeyi bakakubwira ntiwumve nyamara urimo kwica ejo hawe hazaza urica n'ubuzima bwawe tuve n'ejo hazaza uko uzabaho urica n'ubuzima bwawe uzi ko umwana hari ibiyobyabwenge abana banywa ugasanga babaye nk'abasinzi buri munsi kuva mu gito kugeza nibwo kone ni nk'umusinzi kajya ugenda ubona agenda yigira atya neza ubwo ejo he nahayese ntiyiga uramutuma kwiga akagarukira mu giporoso wajya amahirwe yarangiza akazana amanota adashobora no kumugeza muri kaminuza uramutuma kwiga akagarukira igiporoso cyangwa akagira amanota atazamugeza muri kaminuza iyo imanite se azazana izamumarira iki imanite ko atari amashuri imanite si amashuri imanite ni nko kumenya gusoma no kwandika ntabwo urubyiruko imanite ifite ikibamariye ahubwo imanite ni itangiriro ryo kwiga sibyo niba umwana yize nabi nabwo akabona imanite arayibonye ntakagire ngo yize ahubwo yabonye nibwo atangiye kwiga ni nko kuvuga ngo wahawe uburenganzira wo gukomeza kwiga rero kandi nabwo niyo yayirangiza na making sure ko afite n'amanota amujyana kwiga muri université akazavanaho lisansi nzima akazavamo u Rwanda si ukuntu urwana n'umwana ngo ajye kwiga ukagira ngo si ubuzima bwe urimo gutegura cyangwa azajyamo bukamugirira akamaro
bumugira akama none se kumwigisha ejo ari umukobwa akagenda agashaka agakora gakuru rugo rw'umugabo we n'abana be umuhungu agakura akagenda agakora gakuru umugore we n'abana be si ubuzima bwe se mwabana mwe mubyange muzi ngo ni ubuzima bwanyu murimo kwica ejo hanyu nimugire ngo ababyeyi nibo murimo guhemukira nibo murimo guhemuka yego turababara mu ruhande rumwe kuko twababyaye ariko nta ubera hundi ibyo nta ubera hundi reka tubwire ababana bajye bamenya ko aha ejo habo barahategura kandi uhategura uri mutoya niki twasoza tuva kuri nosije wagira inama abakuze bangiza urubyiruko simvuge ngo na papa cyaba mama mvuge abakuze bangiza urubyiruko bo niba barebere mu ishusho yuko bakiri batoya babarebere yuko ejo bakenya ejo hazaza yego yibaze uwo mwana mutoya ateye inda yibaze uwo mwana ukweje azaba nibagira imbabazi nk'ababyeyi yaba mu ruhande rw'abagore yaba mu ruhande rw'abagabo nibagira imbabazi urubyiruko ko hari imyaka twese nawe watarenyuzemo ketse nkatwe twabaye impfubyi yenda ariko ubundi abantu bose hari imyaka banyuramo bakaba badoresa cyangwa adolescente urwo rubyiruko rwinshi ruri muri iyo age niba bafate nk'ababo niba bafate nk'abana babo niba menye yuko babasindagiza muri iyo myaka aho kugira ngo babasange muri iyo myaka bayibafashirizemo yenda basubiza inyuma ahubwo bayibafashirizemo bagira urwego babagezaho bagira aho babaterura babageza ni nayo maboko y'igihugu ni bo Rwanda rw'ejo ni bo baganga dufite ni bo bayobozi dufite ni bo terambere ryacu reka urubyiruko turubungabunge kandi narwo rwiha agaciro reka nze kuri topic iri hanze yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga sinzi nimba nawe uri kuyirebaho tuze kugira byinshi tuganiraho inkuru y'urupfu rw'uwitwa Rusagara ariko by'umwihariko tubanze twihanganishe umuryango wa Emirene igushaye Emirene dise Imana imukomeze Imana imuhe kwihangana nawe nyapfushe mama we yego nyapfushe mama we reka tumubwire ngo yihangane kandi abantu bagerageze kumutabara kumuba hafi niba ari n'urubuga yakoze rwo gutabara adushyireho kugira ngo tumushyigikire uyu munsi nibwo bari bushyingure ubu ndakeka bari kuva no mu rusengero bari kwerekeza irusororo riri yego okay turangiza ikiganiro tujye kutabara ntabwo ngiye narimbisikara uyu munsi n'uyu munsi kwa gatandatu nibwo biri kuba ubwo bari kuva mu rusengero bava no gusezeranya kwigendera ku Ruyenzi aho yaratuye bajya kumushyingura irusororo twifatanyije nawe mu kababaro yego mu magambo makenya niki wabwira umuryango wa Emirene ndetse niki wabwira Irene nk'umunyamakuru by'umwihariko Emirene bo yo nkwicyanye ibiganiro bye uko njya mwumva yamenye Yesu umukristo kamubwire ngo urupfu ni irembo Kristo yanyuzemo nta muntu wese utazarunyuramo niyo mpamvu namubwira ngo mama we bazahurira mu ijuru ntaheranwe n'agahinda ntaheranwe n'umubabaro yumve ko mama we yanyuze muri rya rembo Kristo yanyuzemo tuvuge ngo aheza mu ijuru yemure nazamusangayo reka by'umwihariko tunashimire abanyamakuru bagiye bafata mu mugongo uyu munyamakuru mugenzi wabo harimo Sabe nabonye postinze cita n'abandi bagiye batandukanye Imana ibahe umugisha ndetse tunabwire n'abandi ku muryango wa Emirene bakomeze kwihangana kandi tubari hafi Imana ibahe umugisha kandi Imana ibarinde
nta kindi twarenza ariko kuri ibyo nta kindi umuntu arenza nta kintu umuntu arenzaho komera nakubwiye ngo nta kindi abariyo nyuma yo gutabaruka ibindi abari urubanza uzagirana n'Uwiteka Bishop Rekamvi kuri iyo nkuru umubyeyi wa Irene witabye Imana nze ku wundi muvandimwe wabarizwaga mu itorero rya ADEPR nawe witabye Imana ariko kugeza amagingo akaba atarashyingurwa inkuru nyinshi zikomeje kuvugwa akomeje kugenda hagaragara reka njye simvuga abagore abo bagiye bateretana barenze umwe ndetse namwe mu magambo yavuzwe n'umugore we ashenguye umutima we mu minsi yashize sinzi nimba ujya ureba kuri YouTube ngo urebe ibiganiro bimwe n'ibindi bikorwa ku muvandimwe Pastor Mutesi njye ntabwo gikunda kubireba ntabwo gikunda kureba mama nabyo byarabaye byinshi byabaye byinshi byabaye byinshi nta mwanya wabona wo kubyirirwa Pastor Mutesi ubu birimo biravuga ko uyu munsi ashobora kuba yagiye no kwivuza muri Kenya by'umwihariko nk'abakunzi ba Pastor Mutesi bakora iki bamusengere kuko yagiye kwivuza umugabo niba yagiye kwivuza baramusengere Imana imugarura amahoro kandi Imana imukize yego nimugoroba Apostle Nambara Stade yavuze ko umuntu wongera kuvuga kuri Mutesi aramujyana muri ribu yiganiriraga yiganiriraga none songo ubu yatwara abantu bose numvishe muri iyi mihanda neze yatwara n'ibidakoze icyaha gari biba bidakoze icyaha kujyana muri ribu kugufungisha aha ko numva ya ahubwo yazanye iterabwoba se witwe Zekiyeri aturongera irindi rimwe nakubwiye ngo yiganiriraga Saturday ntabwo byabijyamo mutima muziho agira umutima buriya w'imbabazi cyane cyane ni umubyeyi ni umushumba ni umugabo w'Imana ibyo yiganiriraga yivugiraga ni ukuri yavuze ko umuntu wongera kumuvugira ku mukobwa barashwana wowe ko yamuvuze cyagiye yavugaga iki we yavuze ngo iki imbere yaravuze birasibwa se no kuri zamuka biriho ko Mutesi atari umugore wa Rusagara umuntu wongera kubivugana bwo barashwana ariko sinzi numva nta n'icyahari yakoze mu kuvuga gutyo nesa yishinjije icyaha se ese urumva atishinjije icyaha gambira uraje uravuze ngo Mutesi so umugore wa Rusagara kabiri uraje uravuga ngo umuntu wongeye kuvuga ko Mutesi atari umugore wa Rusagara kongera kumuvuga gambira se ubwo yavuze imwe ko yavuze kabiri gambira yabivugiye kuri kiranuka na zamu ubwo barebe icyamuteye indimi ebyiri nibwo kirahari cyabimuteye ntago nyizi ariko nzi neza ko ntabwo numva hari icyahari kirimo yakoze none se wowe umugabo w'Imana ntabwo nzi neza ko afite Imana imuyobora ntabwo yavuga ibintu inshuro ebyiri ngo bwa gatatu ahindure ngo yararyamye mutima uramuhatiriza abura bitotsi niko yavuze se yararyamye abura bitotsi aravuga ati we Pastor Claude uravuga kuri Mutesi ndagufungisha ura ni umukobwa wanjye ni umugore wa Rusagara ni umwana w'Imana ariko ahubwo urabivuga nkumva sinzi niba ari nawe wabivuze ikiganiro kiriho njya no kuri zamukana none se Saturday yaje guta amahame y'Imana n'amahame Pentecote ryari yaje ubuse buri wa gatandatu arasezeranya njye mpamya ko yagiye gusezeranya Saturday Innocent Ntambara arabaza ngo wagiye mu murenge
urumva aho niho tugiye kwinjira rero iyo bamubwiye ngo wagiye mu murenge ahita atanga isezerano ryo gushyingira kuki iyo batagiye mu murenge satadata bashyingira kagira inkuru ntabwo abasinaris nabyemera avuga ko abashyingira yabanyuranyije na ubwo nge ndivugira ku magambo mbwiye yavuze yego Saturday yari yashyingira umuntu utaragiye mu murenge ndamubajije iyo umuntu yagiye mu murenge sibyo uzi ijambo rya nyuma gitifa avuga urarize yego umwabaye umugore wundi andabaye umugabo w'umugore muzabane mu bibi ndetse no mu byiza ibyo ntago mbizi ne birenga ubwo nanabyibagiwe ibyo ariko nzi ko gitifu atanga uburenganzira bwo kujya kubana uwo munsi bivuga iki wabaye umugore we no comment mu mana impamvu dusezeranye tureza ni ukweza kujya ibintu bibi byejeshwe ariko umuntu imbere y'amategeko ni mu murenge Saturday niwe yivuguruje ku byavuze ngenda ndaza kumubaza bibiliya yizere yariyo cyangwa amategeko yemera yariyo muri iyi nkuru y'uyu mugabo witwa Rusagara amaze kugaragaramo abagore barenze bane hari ndetse n'uwamwandikiraga kuri Facebook ibyo bintu rero nzanyeho ori ibyo ni amatiku maremare umwigeze mubona abagore bane koko namwe ko muri bamushyushya rugamba ariko abagore bane babaho mujye musobanura ikinyarwanda neza hari umugore umwe oya ariko mwimwita wa Rusagara ntabwo ari uwe umugore umwe witwa Francine nuwe uravuga uwuhe Francine uri muri Amerika ufite abantu babiri n'abandi bafunze uwabyaye yubahwe yo kabyara ahubwo reka tumubwire mama w'abana Imana ikurinde igukomeze kandi iguhe amahoro n'umugisha yego uwo nguwo bamukuye mu bukobwa my friend baramushaka baramukwa baramushaka baramukwa bajya mu murenge itegeko ribisinyaho urumva ajya muri ADPR arasezerana itegeko rivuga okay uwo narenza w'iki namuvuga w'iki mama w'abana Imana iguhe umugisha wo kwirerera abana Imana iguhe umugisha wo gukomera mugahe urimo ntuhungabanywe n'inkubi y'umuyaga ntayahungabanywe n'inkubi y'umuyaga akomera ashikame mwongere mubwire ngo Yesu ni umwami yaba kubyabaye yaba kubyatambutse yaba kubiriho reka mubwire ngo Yesu ni umwami ibyo bindi ku mpande umbwira stop nongere kubimbaza ariko mbere yuko umugabo wapfa uyu mugore yaramubwiye ko nta bindi nge nshaka kugusubiza bishop nta n'ibindi nshaka kumva umbwira I'm so sorry reka debi bindi umbwira reka dukomereze hangaha ntacyo ndi buvuga reka nkomereza kuki abagore bo mu Rwanda bakomeje kwitiritira Rusagara kandi bizi neza ko afite umugore ntabwo ngiye nari impare ntabwo mbizi uko byagenze ariko amakuru arahari amakuru se nahagazeho hari n'uwagiye kuri Zaburi nshavu akarira mwe proposhe bwa mbere ngo Imana imumutumyeho nkavuga iryo yereko Imana ikwereka uwuhe so Kirere witwa Kirere Kirere se ko nta munsi nuwo uramuzuma mu byibushye bugikara nuza kujya kuri Zaburi urabireba na message ro yagiye yandikirana na nyakwigendera uriya mu mama uriya mu mama ngewe Kirere barakubeshyera rata oya byera hari ariko ibimenyetso ko bimenyetse ivuga ngo Kirere yari yari inshuti ye bivugwa ko we wari we ngo yanacungishaga ako uri wagiye umbaza nk'umushuranye numvaze nk'umunyamatiko nese bishop ibirenge bigomba kuba kiriya reka rero nkubwire Rusagara umugore we nungira undi bajyanye mu mategeko ariko araba yagiye gufata irembo aranakwa gufata irembo uri rwose mbabara wo kunjyana muri amasije ndakwinginze ndakwinginze sibyo ntabwo ndi bubivugeho sindi bubigeho nyamara uganira ku miryango mvuga ku miryango ariko icyo nakubwiye cyo niba uri mukuru ukaba wumvishe udashaka kunshimuza sibyo nakubwiye ngo madamu wabyariye Rusagara bagasabaga ko akajya mu rukiko sibyo baka niba rukiko ni hari umurenge kera twe kugiye cyacu bavuga ngo ni mu rukiko mu murenge akajya kwa pasteri bakabesha umugisha yubahwe
urumva yubahwe ntukanyunzanaho ibindi bintu biba byarabaye aho ngaho ntago mbizi nyuma yaho ndihanganisha inshuti za Rusagara nyamara Bishop adukeneye verisiyo yawe abantu bose ndabizi ko bakeneye ko mumva mvuga barananyandikira kabimbaza Bishop kutagira icyo bivugaho ntacyo mbivuzeho mwese muri bakuru mufite ubwenge urumva mwese ntawe ujugunya umutsima sibyo ntago renkeneye kujya akakurusagara yatiritaga abagore benshi kamere biramureba bibiri iravuga ngo ibyo twakoze byose bizadukurikira nge sindi umucamanza wa Rusagara kandi n'abandi ari kuvuga ati yishwe n'uza n'ibyo bari kubeshya ngo yishwe n'umutima ari kuvuga ko ari umugore wamurogesheje ariya amafaranga uwe mugore umugore uri utuye ahanga hakurya ngo n'ukunuza ku Ruyenzi abenshi bamuzi umugore w'amunuza hano hakurya muri Uganda ngo noneho ndumva jye unyobe no kumva ibyo murimo kuvuga ngo ubwizo n'izindi nkuru zigiye kuza ahangaha iyo nkuru irahari nayo igiye gusohoka muri iyi minsi yewe kanya ndaje ndakwereka ndamukomeje aho bagiye kuvuga mana yanjye kuko ari n'umugore ushaka kuza kuvuga uri ku Ruyenzi washingiwe iduka ufite n'umwana we ushaka kuza ngaho ku muhanda akaza kuvuga ahubwo rero ubu ufite umwana araza kugira agaciro kurenza abo bose bavuga ubushuti kuko umwana nibaho ADN kawa bagasanga ari uwa Rusagara araza kugira agaciro mu muryango nkubeshya se umwana ni ikindi kintu gikomeye amaraso s'amazi nibaza kwikoza agasanga iraso rimeze nk'iryabo uwo nguwo barahita bamuha agaciro abandi bose baceceke babajwe n'abagore bari mu Rwanda shango bagenze bari gukora ibiriyo aho bagiye gutabara ku kiriyo hakurya muri Amerika cyangwa ufite amatiku urumva gutwa tubona sema cyari ufite tundi ariko se reka nkubaze Bishop wa mungane nimba umuntu ari fiance wawe cyangwa akaba yarakoze n'amakosa mukanabyarana ariko ukabizi ko yari afite urugo yubatse reka tubikore tubivuge mu muryango mugari wenda wemerewe gufata ko uri fiance we umuntu yapfuye akora ikiriyo cyemerewe kujya ku kiriyo cyaho cyabereye iwe mu rugo ibi bintu rero ari nerastike nerastike ni ibintu ni ibintu birebire umuntu atakwinjira muri ubuzima bw'abantu ntabwo ushobora kumenya impamvu ibyo byose biba byakozwe ntabwo wabimenya ntabwo ushobora kumenya itangiriro ryabyo ko nta n'umuntu wapfa kwiterura ngo akore ikintu haba hari impamvu yacyo rero ibyo utazi ntiwanabivugaho njye sinabivugana komanteri yanjye rwose ntayo numva uri buboneho ariko waduha verisiyo nk'umushumba njyewe icyonzi icyo dore imyaka yanjye uko irinze ingana njyewe ndi no mu bantu bagiye bapfusha cyane cyane pe mu buryo bufatika niyo mpamvu mujya mubona ntajya mvuga ku bantu bigendeye agahinda ko kubura umuntu ndakazi nagiye mbona ibiriyo biba bibera mu rugo rwa benerwo niwo muco nzi ibiri inyuma y'uwo muco ntubimbaze niyo mpamvu ntashobora kugira icyo mbikubwiraho naba ntandukiriye ngize icyo mbisobanuraho kuko ntabwo nzi yenda nabyo ni .com naba doti byenda byaje muri .com ngeze ndabizi akumbise ariko Jihad yaravuze ngo rero wa mugore w'ahantu utuye aho ngaho muri etaje nimba utaragize ubwenge bwo kugura akazu ku ruhande uraje ugaragare kandi umushumu mukuru buranga abafite amakuru yimbitse ngo nizere ko wamenye ubwenge utagiye gusohora aho ngaho ujya kwandagara reka rero nkubwire munyarwanda yaravuze ngo yakaremye ni kamena kandi imana ibera hose icyarimwe nta n'umuntu ubaho kubw'undi njyewe rwose nkubwize ukuri nta muntu ubaho kubera undi umuntu abaho kubera imana kandi umuntu abaho kubera desite umuntu agira desite y'ubuzima bwe uyu munsi waba uruye ejo ukaba uri uwundi yaba barayiguze atarayiguze
Imana ifite ejo h'umuntu. Icyo cyo rwose ko ntakigusubiza. Aho ndamutse ngiye mu bindi bindi nabambaye nk'umuntu utizera Imana. Imana data wa twese nta batagukora nta batakugeza. Ubwo ntubaye nka Juste. Ubwo nari ntugiye ku ruhande rumwe. Njyewe? Njye nta ruhande rumwe njyaho. Ahubwo nsubiza nkurikije icyo umuntu ambajije. Bishop, ubwo ntubaye nka Juste ko nkubaza ukankwepa. Nuko urimo kunjyana mu bintu bitandeba. None se urambwira akuri umushumba. None se wowe wabanje aho wabyiciye. Wanje urambwira ngo umugore witwa gutya na gutya. Sibyo? Itankubwira umbwira babyaranye abana bane. Babiri barafunze, abandi babiri barahari. Hari n'undi mugore babyaranye umwana umwe. Hano hakuri. Ikintu nshaka kukubwira wori. Ntazagira umuntu utesha agaciro mama w'abana nyirurugo. Ibyo mukina nabyo bose bagende gake mukaje mutesha agaciro bene ngo nuninjirayo uje ugenda ushya ugenda ushya genda gake uhishwa ni iki ahantu abari kiziga ikinyabiziga nakumiye abari ibintu nyine ari ibintu budashobora kujyana kwitangaza gutyo ntabwo amafuti yose ntabwo ajya hanze abari mama w'abana. Mama w'abana shango batumye ngazengurutse akaragara kazengurutse abagore bari mu Rwanda. Abari mama w'abana. Byo wavuga byose. Harya ngo nyine umuntu niwe ufata byose. None murabana bidashoje se. Atagarutse mu rugo rukuru. Nyine urupfu afasha hanuka. Afasha hanuka. Agahindende yagize mbere kera. Gashoje n'ubundi ari ugiye kumwishyingurira siko yameze ika batugarukira soza ikiganiro nunjyane muri byinshi ngende imana batajya bakunda kuvuga ibintu bikomeretsa abantu cyane cyane umuntu yabuzuwe yewe nakwihanganisha inshuti ze zose yaba abo babyaranye yaba abo yasabye yaba abo yafatiye irembo yaba abo yaganirije yaba umuryango bose bihangane kuko bari bafite buri wese icyo bahuriyeho ariko mama w'abana wagize atya kakamanika respect yubahwe ibihe byose yubahwe mu mafuti yose abantu bakora ako ba mama w'abana bubahwe Bishop turagushimiye ku kiganiro kiziduhaye murakoze ikindi washakaga ego radukwepya byarangiye oya ntagaruka kugukwepa abantu benshi baraza kwivuga muri comment oya ntagaruka kugukwepa wori ubunjyana mu bintu bidafite logique aka abantu benshi nta logique ibintu bifite factor igute bitagira logique aya ntaye utese yari fiance wa Rusagara kanye n'ingwereza ikintu bifite logique bifite nanu nawe se kandi warurangije utamuvuze none uramuvuze mutesi ni fiance wa Rusagara ubu se washaka kumuvuga ko bakubwiye ko yagiye kwivuza mwamubabare yakivuza disa rwara ubukira mwamubabare yakivuza kuko mwamuretse baramwemerera se nibamuhagahenge bamuhagahenge bamwihorera ako disa shaka ukunda mutesi Njye nkunda abantu bose. Ni ukuri kwiba njye nkunda abantu bose. Barumva nta muntu nanga. Yego. Cyane rwose n'umuntu akoreye amakosa aho ari hose ambabarire njyewe. Aha. Icyo cyari igihe nyine. Ariko this time I'm so sorry njyewe. You so sorry. Nta muntu nshaka kwiteranya nawe. Nta muntu nshaka kugirana nawe ibibazo. Nta muntu nshaka kuvuga nawe. Umuntu wese uzinge ko namubabaje mu ruhande rwaje rwo rwose ryambabarire ndagushimiye ikiganiro kiziduhaye nimba rona komerekeje mu kiganiro yihangane ndetse n'urwo ururimi rwanyereye niwe rwanyereye nambabarije uwo ari we wese ambabare uwo ari we wese ako umuntu wikomerekeje akomeza akomereke Umuntu ikomereye cyane. Twakomerekeje yihangane. Abikomeretsa. Ni ababishyira mu madosiye atari ayabo.
Nge nkubwiza ukuri. Nijyana muri ribu. Eh? Tujya kurega abantu. Gute nyiri umuntu atari kugira umuntu atajya kurega ukajya kumuregera. Abo nibo bikomeretse. Nge nkubwiza ukuri abikomeretse. Akubundi bijyana. Nabijyana mu madosiye ataraya. Amungani uri igikomere ntikiryana. Kiraryana. Nese umuntu yiteye igikomere bigenda bite? Aburuki muhoza. Arakomeza gakomeye. Ubundi nereka nkubwire. Intambara wizaniye ntirangira. Ariko iyo utizaniwe urayirwaniga ikarangira. Buriya se? Cyane. Intambara wizaniye kwirwana birarushye. Urumva? Tuzakora ikiganiro cy'igikomere. Ariko intambara utizaniye iroroha kuko umuntu wese ashaka gufasha kuyirwana. None rero reka nkubwire iyo uri mu ntambara ubundi ntuvuga uraceceka. Ntuca mu bikari ngo wandike ntiwisobanura uba silansi. Abantu noneho bararwana kuko batarimo kumva ijwi ryawe risohoka muri ya ntambara. Baratera bakikiriza bagaceceka. Kandi aba ari igihe cyawe. Rwose Imana irakurwanira. Kuvuga ngo intambara wizaniye wapfa kuyisohokamo. Biramupangu biragoye. Biragora. Ariko ubundi njye naje gusanga kuri aya maca n'ubundi iyo baguhagurukiye uricecekera. Kuko kuri aya maca reka wambwire. Ejo n'uyu, ejo ni wowe, ejo ni... Ndashaka kuba topic baraje. Eh? Aravuze ngashaka kuba topic iki cy'umweru. Ariko njyewe. Njye ndashaka no kuzivaho nabi kubwiye. Ntabwo ariko wazivuyeho. Nanazivuyeho kandi njyewe. Nsige cyokora umuntu wese utambona. Ajya ndebera kuri zamuka. Niyo honyine. Njye niho nshaka kwigumira. Niho nshaka kwigumira. Ntabwo njye nshaka birebire. None se reka nkubwire. Hariya twe twashoje ikiganiro. Oya ntabwo turasoza. Turacyakomeje ikiganiro. Ubungaba abana bagiye gukura n'ukuntu umaze iminsi muri iyi mihanda wagira ngo muri katerepurari yewe abanyagasane Imana duhemukira abana bacu kuko nk'aba bana bazakura bafite kompuregisi kandi batewe n'ababyeyi abazabashakamo si imiryango umbaza se yaba ari n'icyo wambajije ukambaza aba bana bo ku mpande zombi abakobwa abahungu bari muri iyi miryango yombi uko bazakura bamwe baranakuze barimo kubireba barabikurikirana wibaze aba bana muri iyi minsi barimo kubona ibi bintu sibyo barimo kubyumva bate noneho fata nk'abana ba Amerika bahuze n'abo mu Rwanda twese dusangira inkuru imwe hari hakurya abana bumva ati papa yakoraga ibi bibangiza bumve mama nawe gutya abo bana mu by'ukuri urabica mu mutwe bamaze barimo gupfa mu mutwe n'ukuri mana we imana igitubabarira ako uzi guhorana badadi badahinduka aba bana ejo bazashaka bazabyara basanga ibi bintu iyi game yagiye imera gutya kibuga cyaranyereye kibuga cyaragiye kinyereye gutya nushaka umugabo mubajya bigucurira nushaka umugore mubajya bigucurira iwanyu nabo bari bameze batya mama byagenze gutya papa byagenze gutya nyine ibintu biba bimeze gutyo usange birakwicira ibyishimo byo mu rushako gutera gahinda mu gutera gahinda ariko ko navutse nabi urumva njyewe nisabiye abafashe izi nkuru mwese kuzikuraho nta tegeko ariko nshyizeho ndasabye uravuze ngo ndasabye dore ko abafashe inkuru zande abafashe izi nkuru zose zijyanye n'iyi saga imaze w'icyumweru saga yande saga ya Rusagara na Mutesi mwayikuyeho mwabikuyeho bibatwaye iki nabikure kuri YouTube mwabikuye ku ma YouTube ubisabye nkande mwese ababifashe nyine ubisabye nkande
bisabye nk'umuntu umubyeyi oya nge nago ndeka nk'umubyeyi uvuganira ababyeyi bagenzi banje mwabikuye ubwo abakomo bashaka kubigire tamunere nubundi niko ndandikaho ndabasabye kuri kandi ndabasabye mwabikuye bakure ibiganiro bivuga kuri Mutesi na Rusagara nimubikure maze wungukirehe wowe eh wungukirehe nibivaho nyine ibyo biha umusanzu abana babo babyashye kugira ngo ejo hazaza abana bo kuzakura bareba ibiganiro byagiye bikorwa ku babyeyi babo reka dusoze ikiganiro twisengera Imana ndetse n'undi wabarabikozweho njyewe ndamusabiye mamukurireho video nk'iyo ngiyo rega Imana nawe itaguye umugisha Imana nawe itaguye umugisha izabayera umugisha hano hehe ubindi bindi Yesu afite amaboko ntituri bujye gukora ikintu Yesu afite amaboko magari abacukuraga amawese ntibari busubireyo ibyo se byo Yesu yabigoreye mu mugisha ari ikibazo sa ugiye kuvuga ngo Brigitte asabye asabye ko ibigano byose byakozwe kuri Mutesi na Rusagara bikurwa kuri YouTube eh ndabisabye ariko misabye mu cyubahiro gikomeye ubisabye bandi kibazo ndabinginze mbese bishiye mu kuvu urasabye ngo mu byubahiro byawe mu byubahiro byabo kuko ndimo gusaba n'imbuga mu byanjye nabo mu byubahiro byabo ndabibasabye babikure na za njye ariko impamvu mbisabye nago ari imbabazi z'ababyeyi ni imbabazi zo nsabira kubera abana abana ejo bazakura bamara gukura bakajya bareba saga zabaye bashaka abagabo bashatse nakavuga bati kera habayeho abahungu bashaka abagore bati kera habaye mu miryango y'iwanyu no kugira ngo abana tugire umuryango w'abana ejo bazabamo badafite kompleksi bati batababaye byo mbese ibi ni ibintu bidasaza ariko nago mbategeka nabasabaga ubasabye ngo bakureho reka ndekeraho mana turagushima uri umukozi w'umuhanga ugira neza tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe dukunda tugushimiye ko tubambira amahema uko bwije n'uko bukeye izina rya Yesu nirishyirwe hejuru kandi nyakubahwa Imana byose bibere byiza kugira tugushime mu izina rya Yesu amen.